Ejo. Eh. Nabonye hari ibintu bitatu ngo ushobora gukora ukabikora nabi. Bikaguteza ibibazo. Hari ibintu hari idini. Hakaza politique. Hakaza numuco. No kuvuga ngo aha ngaha ni ryara madini ashobora guteza ibibazo. Aha nararebye asanga harimo ya madi ya matorero cyangwa se baba Kristo bajya gushima Imana bagashima bagendeye ku buzima bwabo kandi buri buze gusenya ubw'abandi. Urum bati dore inzira y'umusaraba nanyuze ukagira ngo ni Yesu. Nibaza abo yazuye nibirema yakozeho bikagenda. Ati dore inzira y'umusaraba ati jyewe ubundeba mundeba uhagaze imbere yanyu nari indaya. Ati nkinjiza abagabo batanu ingunga imwe. Imbere yiwe hari umukobwa we, hakurya hari umukwe we uri kugerageza, hakuno hari umukazana n'urugero. Ukibaza aba bana be bazabana gute nabo? Ugasanga wenda nuri kukurambagizaho abakobwa bawe iwabo ni mu batambyi, ibyo ntibyigeze biharangwa. Byiza rero ugasanga bishobora kukwicira, cyangwa se ugasanga abanyamadini bagiye bagiye kujya bagira amacakubiri. Aha rero nanone amadini akoreshejwe nabi ashobora kugutura nk'amadini mwabonye ejo bundi bafunze. Oya madini byo akoresha namwe namwe, ariko abuzareba bababaza n'ibintu nk'ibyo ngibyo ni babantu nyine baba bakeneye imibereho. Aha rero bakeneye ababigwi kwigwiza abantu benshi. Aha rero baturira ifatika. Aha rero hagakwiriye kubaho inyigisho zihariye, cyangwa se umuntu akajya gushima Imana yabanje kubibwira umuyobozi w'itorero icyo ari bushime. Akavuga ati ndaza gushima Imana muri ibi n'ibi n'ibatisaba, yakumva atari so bakamufasha kubigorora. Hanyuma rero tujya kuri politike ikozwe nabi ishobora kuguteza ibibazo. Dufite mu Rwanda, reka tujye mu gihugu cyacu, dufite abantu babyuka mu gitondo bakumva babaye abanyepolitike. Njyewe nkeneye kumva umuntu politike byibura wayize. Apana kumva uvuga ko ari ikintu kiri kumwakamo ukagira ngo ni kiri kumuzamuka mo. Aha rero politiki ikozwe nabi ni hahandi ubyuka ukumva umuntu ari kuri YouTube aribyishije aravuze ngo, cyangwa atanze ikiganiro runaka aravuze ngo ati rero ibi n'ibi n'ibi ntibikwiye. Ati nimuze mu gitondo tubyuke tujya kwigaragambya. Turumvikana? Yego. Hari abo mwabonye urugero nka Idamanje. Ntabwo nibaza ukuntu nimba ugiye kwinjira muri politiki ubanza umenye uti ngiye kwinjira mu kihe kibuga kimeze gute, abakirimo ndatakamere, kuko politiki byo nihangana. Ariko si urahangana, hari umuntu uhangana nanone agahangana nta kintu na kimwe ashima mu buzima bwe. Yego pe. Bakubwira uti hano hari umuhanda ugerekeranya akumva yuko urimo imitaka n'amabuye, urumva uwo muntu? Tukagira abandi nabo mana babijyamo kubera ntabwo mbizi, sinzi ikintu kiba kiri kuboye. Noneho nk'ubu nabonye abana kuri YouTube mu minsi ishize, mumbabare ntabwo ndibuze kuvuga izina ryabo, rya papa wabo nawe arafunze akurikiranyweho ibyaha birimo kubiba inzangano n'amacakubiri no gupfobya jenoside. Ndibaza nimba ntamubeshyeye, niyo mpamvu nashaka kuvuga izina rye. Noneho abana be, you guys, baricara mperuka kubakurikirana ejo bundi ngo twebwe ngo turi abana ba politike, ngo twebwe ngo politike twayonse mu mashereka. Akosha mwakabyara mwe mu by'ukuri tujye tubwizanya. Wa mwana guziga ryari? Ntuzirirashe nirirenze, uricaye ugiye kumva ko papa wawe arengana, wategereje ko amategeko ahari agomba kumurengana. Hari utwana mperuka kubona turiya, maze iminsi ntureba nkavuga ariko mana ubu papa w'aba bana azi ibyo yasize akoze? Ese byibura iyo bamusuye bamuganiriza iki, wababwaniriza iki? Ntashobora kubabwira ati bana banjye mwitonde mwirinde, buriya se warabireba uyu uko biri kose barabaga baraganira.
cyangwa nimba bafite n'icyo nge nanone maze kubona iki kibazo nagishyira ku buyobozi bwite bwa leta kubera iki leta ireberera bari abana ntibaganirize erega aba bana bari gusora ibyo bize ku bigiye ku mashyiga ya basena banye nabicaye ayo mashyiga rero nimureke tuyasenye twubake Londresa ahaha turumvikana kuko nimba twarize ngo havuye mu umwe twashira ubu siko bimeze nta kiga ry'inyuma rikibaho tamagaze tukagira buretse gaso nawe rero nakigarya kuko nta gutya cyabaho oya ishigara ry'inyuma rwa ndakurahiye da libaye ku imana dusigaye dufite gaze na Londresa turumvikana ntabyo ntabye amashyiga atatakiye hari mureke mbasaba ikintu kimwe muganiriza aba bana ndabizi neza ko mubazi mubagane ese wowe mukuru noneho tukagira abandi bantu bajya muri comment ngo yego abana bacu ngo nimukomereza ho uwawe niko wamubwira naravuze mfashe nimero nkabahamagara bandi codinga icyo cyo kuko ibyo nababwira ni yemwe ba ibyo murimo nda ubundi ubanza no kwereka umuntu ko ibyo urimo umwumva uti rwose ndakumva ukabanza no kwereka yuko umuntu ibyo arimo ari mukuri kwe ariko ukamwereka byibura impamvu nyamukuru ishobora kubangamira kwa kuri kwiwari hari ikintu nongeye kukubwira ukomoje ku bantu bakurikirana bimwe na bimwe no mu by'abantu tunakora bara mwabantu mwe muradushuka kandi none uyu muntu bamucuritse wenyine muriruka nuko gatangira ngo ngo tware uri ku muntu niyicara akavuga ibintu umwumva ko ari kugumura abantu kubera iki mutamugara ngo mumbwire uti garukiraho umuntu natanga ibitekerezo mu mirongo migari byumvikane ariko umwana mukuri kw'Imana umwana w'imyaka 15 16 utarageza imyaka 20 ajya muri politiki ati byibura mbabwiza ukuri politiki nge nagerageje kujya soma nkanakurikiranya ibyegeranyo bitandukanye usanga politiki ya buri gihugu ibizwi n'abantu batanu bonyine ibaza abantu batanu wowe noneho nta na kimwe cya kabiri ariko nanone ndemera yuko kuko nanone umuntu ashobora gukora politiki bitewe n'icyo abona ashaka guhindura n'iki buriya nanone ndabumva abantu bakora politiki kuko politiki ni uguhangana ese nanone iyo ugiye gusubiza abantu kugira ngo bumve imiyoborere yawe n'imikorere yawe ukoresha iki hari igihe bo baza batukana wowe ukagenda nawe utukana nta kintu bo barusha nta na kimwe bereka uwo muhanda muri kuvuga muzaze muwurebe uzaze urebe dore isuku dore ibiti dore amavuriro dore amashuri dore inyubako ngizi ntago ari montaje ibikorwa biruta amagambo ibikorwa birivugira ariko ugiye kwerekana ikintu nkagira ngo nkwereke ko icupa ryanjye ari ryiza waza unuka ati anywera mu icupa risa nabi turumvikana waza unuka nanjye nkakwataka nkutuka ntago ari byo muhangane mu bikorwa cye rero agahinda kanyica kubi iyo mbonye abantu babana by'umwihariko bijandika muri politiki n'ukuri pe si ukubabeshya aba bana leta idufashe ibaganirize singiye kuvuga amazina ntabwo nshaka kwiteranya hano abo bana murabazi nimba mutanabazi mwibamenye ariko byiza mubamenye abadukurikiye uwo mwana umuganirije yabaze kwanjye mana ni umwana ubona no mu miganirire ye mana afite nyine mu bwana ngo none ngo papa wanjye arazira iki none abandi bana ba papa babo niko bose bari kuzira ibyaha bya papa wawe nk'uko papa wawe ari muri gereza akurikiranyweho banza umenye iga sobanukirwa neza ureke gubwa ariko kubera iki mwa babyeyi mwe namwe muradushuka nk'abana ukicara ku mwana ukamuroga yo ukamwumvisha yuko igihugu kitamukunda ukamwumvisha yuko umuntu umukunda ku isi ari wowe ejo pe ati hafiru umwana nawe akagenda agasara narababonye ndavuga ni mana byibura aba bana bafite mama wabo abamariye iki nimba badafite nimba nta na kimwe abaturanyi bo babamariye iki njye rwose ndasaba wowe aba bana njye nari ngiye kubahamagara mfashe na nimero ndakwiye nibuka ko bano bana bari kodinga ndavuga ni ejo niba ajya kuntuka baranari kodinga yego
rero nyine twa tugiye kugaruka kuri iki kintu cy'abantu aba bana murabumva mukabareba reka tureke no kuvuga no kuri aba bana ni no mu buzima busanzwe bw'abantu bakoresha imboga nkoranyambaga mwabantu ni mwumve munanalize cyangwa se munatekereze mwumve atari kwimona ibi bintu ari kuvuga ni sawa none ubone kwandika igitekerezo cyawe hari igihe umuntu avuga ikintu ukumva nawe ni kucyumva yee ariko umunsi umuntu mana we noneho abantu babiburwango rero bo muzabatinya bashyigikirwa nk'abari gutanga amafaranga y'ingoboka hanyuma ntitujya ku muco rero aha mudufashe ibi byo abakoresha social media bo aba bana bo bari abana narabarebye numva gahinda karanyishe ndavuga nti nk'aba bana ari man nje mbita numva rero ari nk'abari umuntu abanje ari nka murumuna wanje uri kwikora bino bintu namuganiriza mu buryo bumeze gute ariko nk'uwo aba yumva yuko uri kumushuka umwanga hanyuma rero tujye ku muco yabavuze ko n'umuco ukoreshejwe nabi ushobora kuguteza ibibazo kandi mureke mbabwire hari ibyaha byinshi bikorwa hano muri kino gihugu cy'u Rwanda bagendeye ku muco ugasanga ugiye guhohotera umuntu ukavuga ngo umuco waracitse kubera iki umuntu yambaye gutya kubera iki umuntu ari ukavuga ngo kera siki amase ya kera nta gihe mu rutara niko umunyarwanda avuga ikindi kera nyine zirikana yuko ntago umuco ucika umuco ntunacika mu byumve aho bavuga ngo umuco waracitse oya nta muco wacitse ahubwo umuco urakura ese wakubaza igisobanuro cy'umuco wakiza nari iki ugasanga uravuze ngo ngo abana bo kwa runaka ngo bataye umuco neza kuki wumva ko bataye umuco kandi ugasanga abantu bari kugenda bakora ibyaha bihishe mu muco akavuga ngo yanga umuco nyarwanda ngo umuco nyarwanda ariko bite ninde yakubwiye ko umuco wacitse ahubwo ko umucukura kuko no mu mategeko harimo yuko igihugu cyangwa amategeko akwiriye guteza imbere umuco ariko utabangamiye uburenganzira bwa muntu nimba riri mu ngingo ya kangahe ndaza kuza kureba ahantu iyo article iri nukuri abantu mugendera ku muco ni byiza ntimuzumve ngo mwicare mu ruganiriro rwanyu no mu byo muba murimo mwumve ko umuco wacitse oya ahubwo nyabusa umuco urakura ngo kera ngo nta mukobwa wasenyaga ngo yenge ubwo ni ubukunguzi ngo ye gukomana ngo aka kanya suhise usenya ngo mu muco nta mukobwa utanga ngo nta mukobwa ugerayo ngo bigira gute ngo bigire oya ubu siko bimeze hari ihohoterwa ribera mu mago ngo ubusengo noneho musigaye mwihisha mu mutaka w'imibonano mpuzabitsina mana nyagasani musohokemo muve mu mago mugende ku muco ngo umuco we ngo utanga ngo yawe ngo banyogosenge ngo barabibona gute ngo abaturanyi baratubona gute ngo nyabu ngo urasenye ereka senye aho kugira ngo ejo ahagwe rero mbabwire banyarwa ntabwo umuco wacitse ntuteze no gucika ahubwo umuco wacu ugomba gukura bikemure ko ukuri ariko nubona umuco ariko ariyo abantu nubona umuco wakuze ntukumve ko wacitse nta munsi n'umwe umuco wacitse ngo kera ngo rikoko ngo nta mukobwa ngo wavugaga mu bandi ngo nangwa kuko ngo umukobwa ngo utinye kukambara ipantaro ngo yego kuko umuco uracitse mubyeyi aya umuco nyamara urakura urakura ariko hari n'abaho kugira ngo bawukuze bawangize uko wumva rero ko bawangije nicyo kibazo niho uhera ujya guhohotera abantu kuki wumva ko bawangije ese urakora iki kugira ngo ugaruke mu murongo aha rero akenshi tukanabijyanirana n'abantu mana bumva yuko nyine bagomba kugendera ngo yego ko ngo urabona ngo urumva ngo oya munyarwanda niba uvuze ngo burya si buno ese buri idini n'umuco byuzuzanya bite nta hantu bihurira kenshi aho buriya wumva nta hantu byahurira ngo bigende ndani idini n'umuco nta hantu bihurira ni nk'uko idini n'amategeko nta hantu bihurira genekereza ko idini n'umuco ari ahantu bigomba kuba muri buri sekita yacyo
ahantu biba bigomba guhurira ariko ideni riba rigomba kuzuzanya n'umuco bigukuzuzanya nyine nibi nyine ntiwumve yuko ugomba kuvuga ngo kubera icyo umuntu yambaye gutya hari n'amadini regahohotera abantu ngo ntiwemerewe kuza ngo imisatsi yawe imeze gutya ngo ntiwemerewe kuza ngo ibyo ndabyibuka muri ya depera hano nasengeraga abanyerezaga umusatsi ati ataba dayimoni bakubona wambaye ipantaro ati noneho turatewe noneho uyu munsi kubera ifaranga baroko dusirimuka ariko mwabaye mute mushishikariza abakristu banyu kunyurwa twabonye ingero z'abantu bagenda bakikopesha bakajya no kurara mu mahoteli ntibayishyure mwarababonye mubwiriza abakristu banyu ubutumwa bwiza pana kuzana mu papira aho ngaho munabakangurire kwigira no kunyurwa nibyo bafite ibindi ya bintu rero byo gutitira kuza ngo Imana yambwiye yego ndabyumva ariko nkubaze kumugani ko twese dusenga jewe rero ntago Imana ishobora kuza ngo imbwire kuko jya sinjya njya gusenga nubwo imbere y'Imana twese tungana ariko twese ntago ariko tujya gusenga rero njyewe jihad utagiye gusenga shobora kumva yuko ushobora kumbwira iby'Imana yakubwiye kubera yuko ntago naje mu rusengero ariko umuntu muri gusengana uri yicaye ku ntebe y'imbere uri kuyinyuma cyangwa mwicaye muteganye Imana irakubwira musimbutse hari iby'Imana nyine bari ari wowe ukeneye none se kuki njye butaza ngo nyine igutu ikunumyeho twajyanye gusenga njye nemera Imana ijye ntuma hari abantu bajya baza bakambwira ni ukuri kw'Imana ukabyumva iyi njye ntabyumva kandi nkanabibona ibimenyetso kuko njyewe rwose nk'abantu bampanuriye imodoka bagera muri batatu bakampiga bati Imana igiye kuguha imodoka mwokabyara mwe ko ndengana ubwo ibyo mubikuye ko undi akaza ati Imana yambwiye ngo igiye kuguha kandi batazi ko tuziranye n'abo bantu batatu Imana iriho ndabyumva rwose kandi Imana mu gihe gitoya cyane umuntu wa nyuma wa nanyuma ngo araza arambwira ati umva Imana iguhaye imodoka ahubwo ufite perimi gira vuba ujye kwiga ukorere perimi yego Mana ati kandi ntubisuzugure akomeza nyandikira ati wibutse kwiyandikisha ngo wige yego Mana ndabyuka mbijyamo irambwira ati kandi uyu mwaka Imana iraguha imodoka ibirayiguhaye ibirayimana watanze icyacumi Imana se bagiye icyacumi cy'imodoka watanze icyacumi nibyo nkubaza none se icyacumi cy'imodoka bagitanga gute kawe nyumvira ariko Mana Mana imodoka wahaye jihad rero imodoka Imana yampaye none se nzakuraho ipine ngiye gutanga icyacumi watanze icyacumi none se icyacumi si ugitanga mu byo winjije mu mafaranga imodoka yawe none se imodoka miliyoni cumi n'eshanu cumi n'eshanu kimwe cya cumi cya miliyoni cumi n'eshanu itonde itonde wowe none se ko yahise igurwa amafaranga yahise agurwa imodoka nafata ipine nkarijyana nk'icyacumi urafata amafaranga itonde buretse gatoya icyacumi cy'imodoka ntabwo kibaho ahubwo wowe hamasengesho yawe nta n'ubwo yarenga iyi parafo ya sitidiyo ngo aragira ngo ku Mana yo mu ijuru jihad nimba ataraguhaye icyacumi ibyo byo birarangirira aha kuri mikoro kuko ntabwo ijwi ryawe ryazamuka ngo rirenge n'iyi parafo cyo ndakikubwiye wanze gutanga icyacumi none se nari gutanga icyacumi imodoka yaje gutya ntabwo amafaranga nayafashe mu ntoki Mana yanjye Mana yanjye baguze imodoka barayizana nimbona ibipapuro bihwanye na miliyoni cumi n'esenga none se ubwo ndafata icyacumi ndakuraho ipine wari gukuraho ipine ry'iburyo ry'iburyo ugakuraho turoviseri y'iburyo n'itara nawe umunsi Mana yaguhaye imodoka uzabikora gutya ugatanga icyacumi kipine se icyo gikoraho nk'icyacumi mpereza abantu lift abasirimu bagenzi bawe abantu lift ya uciyeho abantu ku muhanda ndabatwara imvura iri kugwa ariko mumbabare mutazashyiramo ruswa mu modoka ndatinya niyo bayigeba n'abagani muramenye
Agira ibintu usanga mu modoka. Reka rero mujyane Rusiza ahantu umuntu yifatiye umwana aramusambanya. Mereza. Rusiza umuforomo akurikiranweho gusambanya umwana. Umuganga. Umukobwa. Umuganga. Umuforomo. Umugabo. Somere iyo nkuru. Umuforomo wo mu karere ka Rusizi akurikiranwe icyaha cyo gukoresha imibonano mpuzabitsina utarakomeza. Ubwo ya ntabwo yakoresheje imibonano yasambanyije utarakomeza. Rusizi ihambyemo umuzimu noneho ubusambanyi. Rusizi siho hari wa muhungu Ndikumana warongoye inka. Aha. Rusizi siho hari inkuru y'uyu mubyeyi n'umwana wawe we w'imyaka 19 basambanyije umwana w'imyaka 15. Mana Rusi mana ahubwo aba bantu bazana amasengesho mu mujyi wa Kigali muyatwari Rusizi musenge kuko harimo umudayimuntu utabyemo.